Mana data nkunda munda, mana data nkunda munda, nkunda munda, mana data. Anteye akadobo ndamuririmba niko biteye. Ndashaka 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 mada, ndashaka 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 mada, ndashaka igituma tubana mada, ndashaka ndashaka. Ladies and gentlemen, ndi Rutagwabiziminega, inkuba zisaba ibikorwa mugabo nyirigira, imbizi isanganizwa ingoma, nkaba umutware w'iriyumba nyuma nkisesura imbibi, nkaza kwitwa nyirazo zose. Ngira ngo rero munyite Mario nk'ibisanzwe, muhungu w'Imana n'igihugu. Hanyuma dukomeze dutwike no muri nta myaka igihumbi. Imbere ya kamera rero murahabona umusore, uyu musore mubona ni umusore twasanze azi gucuranga kara gakoresho afite. Ntago nzi ngo nagaki, ariko cyo nzi nuko ari agakoresho gakondo. Ndagira ngo tumwegere abashe kutuganirira, atubwire byinshi, tucurangire hanyuma tuve mu bwiza tujya mu bundi, ubundi amata habyare amavuta. Kinyonge kinyonge bite? Ni sawa. Meze neza? Meze neza. Ndagira ngo rero ubashe kwibwira abantu badukurikiye. Ya banyita Kinyonge. Ayandi mazina bakaba banyita Mwitire Nzaramba. Mwitire Nzaramba. Ako kantu ufite banza ucuranga abantu babyumva. Kinyonge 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 mada, kinyonge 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 mada, kinyonge kinyonge kinyonge. Kinyo. Uragira uti Kinyonge. Kinyonge. Noneho ndashaka kumenya watangiye byari gukoresha kano kantu. Natangiye 2015. 2015. Icyo gihe warigaga? Narigaga, batwara turi gukora ibizami bakadutuma udukoresho tugenewe mu bizami byo kugira ngo baduhe amanota ebana. Tukagakora bakadutuma twangiza tukazana agakoresho nk'aka ngaka. Ndagenda ndagakora. Nibwo naje gukomeza kugacuranga. Aha uzakomeza kugacuranga ibintu bigenda neza, uracuranga ubona ni sawa. Noneho ndashaka kumenya, ndashaka kugira ngo abantu badukurikiye bataza kugira ngo ni ibihuha, ubashe kuducurangira indirimbo. Indirimbo ugiye kuducurangira yitwa gute? Bayita Umudamu. Bayita Umudamu. Kubera iki bayise Umudamu? Nayise Umudamu kubera ko abadamu keshi na keshi ntago bakunda gufata abagabo neza. Uravuga uti reka mbakebure batanga bafata abagabo neza, hanyuma ubandikira indirimbo yita Madamu. Ndagira ngo rero mbere ko nkubaza byinshi kuri iyo ndirimbo ubanze ducurangire iyo ndirimbo, hanyuma tunabyinamo gake twinyonga twinyongagura, hanyuma amata byara amavuta. Ducurangire Kinyonge. Kinyonge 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 mada, kinyonge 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 mada, kinyonge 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 mada, umugabo atasange kirimo, umugabo atasange kirimo, enukure kinyonge kinyonge kinyonge. Kinyonge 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 mada, kinyonge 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 mada, kinyonge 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 mada, umugabo atasange kirimo, umugabo atasange kirimo, umugabo atasange kirimo, hendukure kinyonge kinyonge kinyonge. Ndashaka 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 mada, ndashaka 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 mada, ndashaka igituma tubana mada, ndashaka igituma tubana mada, inukuri ndashaka ndashaka ndashaka. Ndashaka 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 mada, ndashaka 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 mada, ndashaka igituma tubana mada, ndashaka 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 mada, ndashaka igituma tubana mada, inukuri ndashaka ndashaka ndashaka. Aha ati ndashaka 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 igituma tubana mada, ati ikindi kandi ati kinyonge kinyonge kinyonge, hanyuma amata abyara amavuta. Hanyuma Kinyonge ni igiki wavugaga ngo banyonge byagenze? Ndashaka kubasobanurira. Icyo navugaga ni icyayi umudamu umugabo agasanga yagiteguye mu kirahure cyahoze. Hanyuma akakinyonga kugira ngo umugabo asange cyahoze. Hanyuma rero ese hari abantu benshi na hano hafi nigeze kumva bavugira ahantu kure, ariko sinabasha kubabaza ngo muravuga ibiki. Numva bavuga ngo barashaka ngo kubasobanurira ngo icyo kintu banyonga, none basanze ari icyayi. Ese uwatekereza ikindi yakumva bimeze bite? Oya nta kindi ni icyayi. Nta kindi bashaka kuvuga. Nta kindi bashaka kuvuga. Ya ni icyayi. Hanyuma rero abagore badahoreza abagabo baba icyayi wababwira iki umuntu? Ya nababwira ko bafata abagabo babo neza fresh, bakajya babategurira, ya niko biteye. Bagasanga cyahoze. Kirimo tu. Ya bakajya bakoza teremusi bagashyiramo, hanyuma barangiza bagaterekana mugasanga cyahoze. Cyahoze ya. Hanyuma rero idée yo kwandika ino ndirimbo wayitangiye gute, wayitangiye ryari? Ya, nayitangiye 2015, kugeza na n'ubu nkiyikora nta kibazo. Ya. Ubundi Kinyonge tubona uyu munsi ku ma style meza cyane, wambaye déchiré, wambaye inkweto nziza cyane ya bote, izi nizo style zawe z'ubusani? Ya, nizo yo. Nizo style zawe z'ubusani. Ya. Hanyuma watekereje gute kwambara gutya? Natekereje kwambara gutya bitewe n'ubuzima nari mbayemo. N'ubuzima wari ubaye. Ya. Hanyuma rero ndashaka kudusobanurira aka kantu ucurangisha, bakita ngo iki? Bakita iningiri. Bakita iningiri. Ya. Gakoze mu ki? Gakoze mu musave, kakongera kagakorwa mu ijage. Mu ijage. Ya. Aha, noneho kugira ngo abantu badukurikiye bakumve neza ko nyine utaririmba, ndagira ngo ucurange akantu gatoya babashe kuryoherwa n'ako kantu kawe. Ya. Aha ngira ngo mwabyumvise rero, ndi kumwe na Kinyonge. Aravuga ati aka kantu gucuranga bakita iningiri, ni igikoresho nkunda cyane kuva 2015 gicuranga kugeza na n'isaha. Hanyuma Kinyonge, ni ukunda umuziki nyarwanda? Ya, ndayikunda cyane. Ndashaka kumenya ninde muhanzi ukunda muri uru Rwanda? Nkunda Theo. Ukunda Theo? Bose babireba? Bose babireba. Hari indirimbo yuzi? Ndayizi. Aha noneho ndagira ngo turirimbire ku ndirimbo ya Theo, hanyuma wenda no gutayicuranga cyangwa se uribuze kwicuranga nayo iducurangira, ariko uturirimbira akaririmbo gato ka Theo twumva. Ya. Mana yanjye n'abanzi bawe, ndashaka kumenya urutundi. Barasinye ngo bazanyica, nawe uravuga ngo uzankiza, kandi usanzwe witwa umukiza. Shyira imvugo mu bikorwa, shyira imvugo mu bikorwa, bikore wiyubahishe Mana, wowe undutira data na mama, bikore wiyubahishe, eyeye, kuko urabishoboye Mana we, eyeye, ibintu abantu byarabananiye, bikore wiyubahishe, inshuti zarabinaniwe, bikore wiyubahishe. Yeah. Ati inshuti zarabananiye, bikorewe yiyubahishe, hanyuma urugamba rugere mu mahina. Hanyuma Kinyonge, watubwiye ko watangiye kuririmba 2015, ufite indirimbo zingahe? Mfite indirimbo 4. Ufite indirimbo 4. Ndagira ngo noneho muri wa mudiho wawe mwiza udushakiremo akaririmbo kandi kamwe ujye kuducurangira, hanyuma ukanyonge koko kugira ngo abantu badukurikiye ubashyire mu yandi mavuta, sibyo Kinyonge? Ya, ndahera ku ndirimbo nise Umukobwa, ariko yo ntago ndayicuranga, ndayiririmba gusa. Uririmba gusa? Ya. Njye ntabwo uzi kwicuranga? Ya. Nta kibazo, ukaririmbe twumve ibyo ukanyorushamo ukuntu twumva. Mana daturama munda, mana daturama munda, munda, mana data, munda niho hagize umuntu, mana data, munda, munda niho hagize umuntu, mana data, nkunda munda, mana data, nkunda munda, nkunda munda, mana data, turampa munda, niho nkunda, niho nkunda, mana data, munda niho hagize umuntu, mana data, munda, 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 mana data, nkunda mundurama munda, mana data, nkunda mundurama munda, umukobwa witwa munda, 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 imunda niko hagize umuntu, mana data, mana data. Yeah. Aha ati munda niho hagize umuntu, ati ni byinshi cyane mwabyiyumviye. Hanyuma Kinyonge, iyi ndirimbo ni iki cyaguteye kuyandika? Icyanteye kuyandika, ebana, nakunze umukobwa yari afite mu nda hatoya, ebana, arangije anteye akadobo ndamuririmba, niko biteye. Yari afite mu nda hatoya. Yeah. Niyo ngo wakunze umukobwa ufite mu nda hameze nka hivu. Ya, ndavuga ngo urampa mu nda. Uravuga turampa mu nda. Da neza. Hanyuma rero birangira guteye indobo. Naze cyane. Aguteye indobo gutereka nicare ndirimbe. Ya cya. Ya cyakoze. Yeah. Hanyuma rero amaze kugutera indobo Kinyonge, ndashaka kumenya Yeah. wabyitwayemo ute kandi numva ko wamukundaga cyane. Narihanganye ebana, ndavuga ati uyu mukobwa ngomba kumucisha mu ndirimbo nta kibazo. Uwo mukobwa yasaga nka marayika. Ebana yari umukobwa mwiza. Yari umukobwa mwiza. Yeah. Niki wamukundiraga kirenze iki? Ebana ikintu namukundiraga ni ubwitonzi, ebana anateye neza fresh. Yeah. Anateye neza. Yeah. Ya. Hanyuma rero ndashaka kumenya niki kintu yagukoreye mu buzima ukumva ko utagomba kumurekura, ukumva ko no kumutakaza ari ikibazo gikomeye. Ya, yari umukobwa witonda neza kandi nkabona aritonda, ndavuga ati uyu mukobwa ngomba kumukunda. Ya. Arangije antera akadobo, ndavuga ati nagomba kubasha kumucisha mu butumwa nta kibazo. Ya. Aha, hanyuma rero murakundanye, aguteye indobo urayakiriye, ntabwo urabona undi mukunzi? Ebana ndamufite. Uramufite? Yeah. Nagira ngo nguhe pass none sanzwe waramubonye. Ndamufite. Uwo ufite yitwa nde se Kinyonge? Amwita Korodina. Amwita Claudina. Akaririmbo se wamuririmbiye? Korodina. Ndagafite. Mbabaro kancurangiye. Yeah. Claudina rero ahantu ni dore Kinyonge gutuye indirimbo. Yeah. Korodina mwiza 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 mwiza, uteye neza neza kandi nkunda neza, nukuri mwiza uteye neza. Kanyoroshe kugira ngo aze kubona ko ari ukaririmbye wishimye ariko. Korodina mwiza uteye neza neza, urampa neza neza kuko nkunda neza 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 kandi nkunda neza. Yeah. Ati Korodina umukobwa uteye neza, umukobwa umpa neza, aguha iki neza Kinyonge? Ya, urukundo neza fresh. Aguha urukundo neza. Uyu mukobwa nteye amasike yo kumubona, umukobwa yandikiye indirimbo ifite amagambo akomeye ati Korodina mwiza, Korodina ntuza heza, Korodina ndeba neza, Korodina mu rukundo rwiza, Korodina numva ibintu byinshi cyane. Ayo magambo rero wayakuye ko numva harimo isubirajwi n'isubirajambo. Ya, ayo magambo narayize pe. Warayize. Waricara avuga uterekana arikira umukunzi Korodina. Ya. Gira icyo bwira Korodina none ahangaha. Korodina ndamukunda 100%, ebana ntago namuhemukira. Ntago wamuhemukira. Ya. Ari ukuguha miliyoni 100 ngo utandukane na Korodina. Urumva? Ya. Ari ukukubwira ngo ndaguha miliyoni 100 utandukane na Korodina. Ya. No kukubwira ati nimutandukana, urumva? Ya. Nimutandukana wenda nimudatandukana muzabaho mukennye. Yeah. Nahitamo kureka izo miliyoni 100. Ugakunda Claudine. Yeah. Claudine rwose. Claudine rero ndashaka nukuvuga ngo hari abantu wenda bashobora kuba batari gusobanukirwa neza. Yeah. Ubundi watangiye gukundana ryari na Claudine kugira ngo twumve igihe umukunzi wa mbere yagendeye? Claudine twatangiye gukundana 2017. Yeah. Ese akubwira ko gukundira iki? Ankundira kuba ebana nitonda nka wesa. Uritonda. Yeah. Ya. Hanyuma rero iyo uri kumwe na Claudine ni iki kintu akunda kukubwira? Ya, akunda kumbwira ngo urukundo rukomeze. Yeah. Urukundo rukomeze. Yeah. Aha, mwamwumvishiro Kinyonge, umwe mu basore bazi gucuranga iningiri, umwe mu basore bafite impano ikomeye cyane. Mwamubonye kuri style ze za danje, ku ningiri ya danje, ku nyambaro hejuru urabona ko yabize nakokere kubera kubyina byamurenze. Ariko uyu munsi noneho harakandi karimbo uri buducurangire. Yeah, ndagafite. Uragafite bakita ngo iki? Yeah, bakita umuhanda. Umuhanda. Atwike hashyire n'ubundi nka Bazimenya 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 umwana w'imuhanga wavukiye Muhanga. Wavukiye Muhanga akarara imihanda umwana w'umuhanga bazimenya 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 bazimenya. Nikundira bazimenya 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 bazimenya. Yeah. Bazimenya ati umwana w'imuhanga wavukiye Muhanga akarara imihanda bikarangira avuye ku muhanda. Hanyuma rero iyo ndirimbo ndashaka kumenya niki cyaguteye kuyandika yo. Cyane kuyandika ni imibereho nari mbayeho. Niwe witwa Bazimenya? Yeah. Arahiye pe, ubu witwa Bazimenya. Yeah. Ubu kuri Kinyonge twongereho Bazimenya. Yeah, niko biteye. Kinyonge Bazimenya. Bazimenya. Wigeze urari Muhanga? Bana niho nakuriye, ndara ku muhanda ya. Urara ku muhanda. Yeah. Birangira ugeze hehe? Ndangiza ndeze Kigali. Arahiye koko. Yeah. Birangira igeze Kigali. Yeah. Abantu bakubonamo impano baba barampamagaye barambwira ati Kinyonga afite impano zamuganirize. Ati abashe kwagura impano ye. Yeah. Hanyuma uyu munsi tugize amahirwe yo kuganira nawe, ducuranga indirimbo zigera muri enye, ariko ni ibintu byiza cyane. Yeah. Impano yawe ntekereza ko byagenda kose izatera imbere. Yeah. Ufite iyihe ntego? Intego mfite ni yo gukomeza. Yo gukomeza. Yeah. Aha ni ibintu byiza cyane rero, kandi natwe twishimiye ko watera imbere Kinyonge. Yeah. Uyu munsi rero hanyuma Kinyonge ni ukuvuga ngo twabonye uzi gucuranga cyane mu bintu ukora bye bya buri munsi, ugira umuterankunga? Wapi, ntafite, ntabona nakabona. Ntawe wari wakabona. Yeah. Hanyuma ukora uteza indirimbo uraziteganyira iki ko nta muterankunga ufite? Icyo nziteganyiriza ni ukuzikora, nagira umugisha umuterankunga nkamubona. Yeah. Ukamubona. Abantu rero mukurikiye Mario Media nyira muramubona, iyi ni impano yigendera. Uyu musore azi kuririmba. Niba abonye ko hari cyo bamufasha kugira ngo impano ye ibashe gutera imbere igere kure, washobora ufite telefone? Niba ufite telefone ushobora kuvuga nimero yawe kugira ngo bazaguhamagare, niba hari umuntu wabona amafaranga kugira ngo akugeze kuri studio abashe gukora indirimbo, cyangwa se wagufasha kugira ngo umuziki wawe utere imbere mu buzima bwawe bwa buri munsi abashe kugufasha, babwire nimero yawe. Ya ni 078 10 90 754. Yeah. Aha. Hanyuma rero tugana ku musozo, ni kibi kintu wabwira abakurikiye Mario Media? Icyo nababwira ni ukukunda Mario Media. Ya niyo ya mbere ikomeye. Aha reka rero mbabwire abantu bakurikiye Mario Media, yari Kinyonge twavugaga, yari Talent Promotion, ngira ngo mbashimire uburyo kimubana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi, mukora subscribe kugira ngo ibiganiro tubategurire umunsi kundi bibagereho. Jye nari Mario nk'ibisanzwe, nakagaruka manuka kuri izi nimero za Kinyonge ndaza kuzishyira munsi, niba hari icyo wamufasha kugira ngo impano ye itere imbere muraza kuzisangaho munsi nkuko yabibabwiye. Ikindi turabakunda cyane, sindangiza ikintu ntakubwiye ngo ndakwifuriza amahoro n'amafaranga. Imana ikundebera icyoroshye.